turagushima cyane Mana yacu, Mana ikomeye, Mana ikiranuka, izina ryawe rihimbazwe. Muri uyu mwanya twishyize mu biganza byawe, aho tugiye kwiga ibyigisho by'ubuzima biturarikira kugaruka kuri katanga ka mbere k'umwimerere mu mirire ndetse n'iminywere. Mwami mwiza, tugusabye Mwuka Wera kugira ngo abane natwe, atuyobore muri ibi byigisho kandi aduhe kubyumva no kubisobanukirwa. Mu izina rya Yesu niho tubisabye, amen. Nk'uko twabyize mu byigisho byabanje, twabonye amabwiriza Imana yahaye Abisiraheli. Ntabwo ndi buze kubisubiramo muri aka kanya, kubera yuko iki cyigisho icyo kigamije ni ukubwira abantu yuko bakwiriye kugaruka kuri katanga ka mbere k'ibyo kurya Imana yahaye abantu, kubw'impamvu turi buze kubona muri iki cyigisho. Aha rero nk'uko twabibonye mu byigisho byabanje, nk'uko bigaragara mu gitabo twakunze gukoresha cy'Abalewi, aho Imana yatanze amabwiriza ajyanye n'inyamaswa zo kuribwa n'inyamaswa zidakwiriye kuribwa. Mu gitabo cya 11 cy'Abalewi, inyamaswa zizira ndetse n'inyamaswa zitazira. Ibyo ngibyo twarabibonye, kandi none twabonye yuko ku nyamaswa zari zemerewe kuribwa, ntabwo byari bivuze yuko ikigize izo nyamaswa zose kizajya kiribwa, ahubwo Imana yabujije abantu gukoresha amaraso y'itungo. Nakunze kubivuga mu byigisho byabanje impamvu Imana yabujije abantu gukoresha amaraso. Bibiliya yarayigaragaje. Imana yaravuze ngo ubugingo bw'inyama buba mu maraso. Niba ubugingo bw'inyama buba mu maraso, ngo amaraso nyabahereye kugira ngo abe ayo gusukwa ku gicaniro bitewe n'ubugingo buyarimo. Imana ibuza abantu kurya amaraso y'itungo. Nakunze kugenda bibabwira ngo iyo ugiye kwa muganga uzasanga yuko uburwayi bwinshi iyo uri muzima bigaragarira mu maraso, kandi waba urwaye bikagaragara mu maraso. Iyo urwaye umwijima uragenda, wenda wararwaye uburwayi bwa hepatite, ujya kwa muganga ugatanga amaraso. Uburwayi bwose urwaye bwinshi utanga ikizamini cy'amaraso. Yewe hari n'igihe tekinike ziba zitaratera imbere cyane, ariko ndashaka kukubwira yuko ubundi mu buvuzi ibizamini byose bashatse babipimira mu maraso, bitewe nuko amaraso uko azenguruka mu mubiri abagera kuri buri karemangingo kose kagize umubiri, bityo uburwayi gafite kabasha kubushyira mu maraso, bityo ayo maraso agahumana. Niyo mpamvu Imana yabujije Abisiraheli gukoresha amaraso. Si amaraso gusa, ahubwo Imana yabujije Abisiraheli kurya ibinure by'amatungo. Nababwiye yuko nanone mu gitabo cy'Abalewi igice cya 3 umurongo wa 15, Imana yabwiye Abisiraheli yuko ingingo zikora umurimo wo kurogora umubiri, urugero umwijima, impyiko, izo nyama zose zikwiriye gushyirwa ku gicaniro zikotswa. Bityo izo nyama cyangwa se izo ngingo zikora akazi gakomeye cyane ko kurogora amaraso. Yaba ari umwijima uba ufite uburozi bwinshi cyane muri wo, bityo umuntu yawukoresha akaba yarwara. Impyiko nazo zikora akazi gakomeye cyane ko kuyungurura amaraso kugira ngo habashe kuboneka inkari. Mu gukoresha impyiko ziba zanduye cyane, ntabwo izo nyama zose ari byiza kuzikoresha ku itungo. Kandi none Imana yongeye gutanga amabwiriza. Si ibyo gusa, yongeye gutanga andi mabwiriza agaragaza yuko itungo ryipfishije, muri ya matungo atazira, iryo tungo ritagomba kuribwa. Icya kabiri kindi nuko itungo ryanizwe n'irindi tungo, inyamaswa yishwe n'iyindi nyamaswa, cyangwa se itungo ryanizwe ritagomba kuribwa. Ayo yari amabwiriza Imana yahaye Abisiraheli. Kandi nk'uko twayabonye mu byigisho byabanje, Imana yavuze yuko kumvira amategeko mu gutegeka kwa 2 igice cya 28 umurongo wa 1, twabonye yuko kumvira aya mabwiriza yose Imana yatangiye ku musozi wa Sinayi ni umugisha, mu gihe ku murongo wa 15 wo gutegeka kwa 2 igice cya 28 kwica ayo mategeko Imana yatanze n'umuvumo. Bishatse kuvuga ngo abantu bazajya barya inka zipfishije cyangwa kurya inyamaswa zose zipfishije, ibyo bintu ni umuvumo, ntabwo ari umugisha.
kurya itungo ryanizwe n'irindi tungo, ibyo bintu ni umuvumo, ntabwo ari umugisha. Kurya ziriya nyama Imana yabujije kurya, ibyo bintu ni umuvumo, ntabwo ari umugisha. Niyo mpamvu mwa bantu b'Imana mwe, ndashaka yuko kuri uyu mugoroba, muri uyu mwanya, twigana uburyo muri iyi si ya gikirisito abantu benshi barya inyamaswa zanizwe, bakarya inyamaswa zipfishije, bakarya inyamaswa zizira muri uburyo bwa tekinoloji bugezweho, nyamara abantu bagakomeza kwiyumvisha yuko mu by'ukuri intandaro y'uburwayi bwabo n'ingaruka imibiri yabo ihura nazo ari ibintu by'impanuka. Ariko najya mbabwira yuko intandaro z'uburwayi bwishe abantu barwara biterwa no kwica amabwiriza Imana yashyizeho. Reka tubirebe nk'uko twabyize mu byigisho byabanje. Icyigisho cya gatatu kigaragaza inyamaswa zizira n'inyamaswa zitazira. Inyamaswa zose zitazira icyo zihuriyeho ni uko iyo nyamaswa igomba kurya ibyatsi, ni uko iryo tungo cyangwa iyo nyamaswa igomba kuba irya icyo bita primary material, irya ibyo kurya bikomotse ku byatsi cyangwa herbivorous. Iryo tungo rirya ibyo byo kurya niryo tungo ryitwa yuko ritazira. Muri ayo matungo twabonye yuko harimo amatungo arya ibyatsi, ariko ayo matungo akaba azira bitewe nuko amwe muri yo atatuye inzara kandi amwe muri yo atuza. Bityo ayo n'andi mabwiriza akwiriye kwitabwaho, ariko icyo amatungo yose atazira ahuriyeho nuko yose arya ibyatsi. Nabo hari urugero rw'ingamiya yuko nubwo irya ibyatsi ariko itatuye inzara, ndetse n'uburyo iba mu butayu butuma ibika imyanda myinshi mu mubiri, bityo inyama z'ingamiya zikaba ari inyama zanduye. Nabahaye urugero nanone rw'urukwavu. Urukwavu nubwo rurya ibyatsi kandi rukaba rwatuye inzara, urukwavu bitewe nuko iyo rutakaje runeye amahurungure yarwo rurongera rukayarya, bityo kuba urukwavu rwongera rukarya imyanda irukomotsemo bituma ruba itungo rizira. Nanone kandi twabonye ibijyanye n'amatungo atazira nk'inka. Igituma inka iribwa nuko igira ibifu bibiri, igifu cya mbere n'igifu cya kabiri. Bityo kuba inka igira igifu cya mbere itabasha kuba yarya imyanda yayikomotsemo, ahubwo inka ikagira igifu cya mbere, ibiryo inka ikabirya, ikarya ibyatsi bikajya mu gifu cya mbere, byamara kuva mu gifu cya mbere kikabicagagura, kigacagagura bya byatsi bitewe nuko muri icyo gifu harimo za mikorobe. Izo mikorobe zitanga imisemburo mvuzo cyangwa anzime ikatagura iramizi ikomoka mu byatsi cyangwa se amafibura ari mu byatsi, bityo inka ikongera ikabisubiza mu kanwa, aribyo bita kuza, bityo ikongera ikabikanja bikajya byajya mu nzira nziza y'igogora, bigakomeza bikajya byajya mu gifu cy'ukuri, bigakomeza bikajya no mu mara kugeza ubwo inka itakaje amase. Bityo inka mu gihe yagaburiwe neza ikarya ibyatsi, mu gihe cy'Abisirayeli iryo tungo ryemererwaga kuribwa. Rero nakunze kubivuga yuko icyo byabaga bihuriyeho ari ukuba byose birya ibyatsi. Rero ku nyamaswa zizira zose, impamvu zaziraga nuko izo nyamaswa zaryaga izindi. Inyamaswa yose yari indi nyamaswa, yewe n'izi ngizi Imana yavuze yuko zitazira, iyo zagaburiwe izindi nyamaswa, urugero nk'inkoko igahabwa indagara, inkoko ikarya inyama, inkoko ikarya ibindi bintu bikomotse ku matungo, iyo nkoko nubwo mbere yari inyamaswa itazira, ihita ko ihinduka itungo rizira kubera ko iryo tungo riba ryariye irindi tungo. Rero nuwo murongo ugenga inyamaswa zizira n'izitazira. Amatungo aragaburirwa ibyo kurya byabozwe. Muri iyi minsi niyo turimo, aragaburirwa ibyo kurya byaboze bitewe n'igihe kirekire amara mu biraro, maze amaraso agahumana. Andi matungo agaburirwa ibisigazwa by'ayandi yapfuye nk'amagufwa se. Ibi ngibi mu kanya turaza kubireba. Kuba amatungo atakirya ibyatsi gusa ngo inka zitembere amaraso yazo ahumanurwe, kuba zivurwa n'imiti y'uburozi nk'imiti y'amantibiyotike, iyi miti y'uburozi batera inka rimwe na rimwe banatera abantu,
birangira ateje ikibazo amaraso y'iryo tungo, amata yaryo agahumana ndetse n'inyama zaryo zigahumana, bigatuma iryo tungo ryitwa yuko rizira, ritaribwa bitewe n'uko inyama, amaraso, amata yaryo ni uburozi. Amatungo muri iyi minsi asigaye abangurirwa mu buryo budasanzwe, nko gutera intanga, ibyo bita artificial insemination. Hari ikindi cyitwa selective breeding, twabisobanuye ibingibi twabisobanuye mu byigisho byabanje. Rero hari ibihamya byinshi bigaragaza yuko amatungo yo muri iyi minsi ari ayo kwitonderwa. Mu kanya turaza kwibona yuko ayo amatungo yose ariho muri iki gihe ari inyamaswa zizira. Abantu bakwiriye kureka izo nyamaswa zizira bagasubira kuri katanga ka mbere, bitewe nuko mu gukomeza gukoresha ibikomoka kuri aya matungo mu gihe harwaye, mu gihe amatungo atakiri ku murongo Imana yifuza yuko amatungo yose ahagararaho, akaba agaburirwa andi matungo, akabarya nabi, akabarya imyanda. Ibyo ni ibihamya bigaragaza ko izo nyama ziba zihumanye, kandi ayo matungo aba ahumanye, abantu bazabikoresha bizabaviramo uburwayi bukomeye cyane. Kuba amatungo yipfisha, kuba amatungo akoreshwa ingendo ndende agiye mu mabagiro, ni igihamya cy'uko ayo matungo atagomba kuribwa. Ibi bintu nibyo ngiye gusobanura, uburyo amatungo amwe n'amwe bayarya. Muri iyi minsi biragoranye kugira ngo umuntu azapfishe inka yemere kuyitaba mu cyobo, biragoranye cyane. Abenshi babona zinagiye gupfa zanarwaye, bagashakisha ibintu bahita ko bazikorera kugira ngo zigaragare nk'aho ari amatungo mazima, bagahita ko bayagurisha kugira ngo bibonere amafaranga, bityo umugozi akayigura igahita kipfa, bagahita ko bayijyana muri busheri bakayibaga, inyama zayo bakazigurisha. Izo nyama ziba zihumanye nubwo abantu bazigura kandi bakazirya. Usanga abantu benshi cyane barya inyama ariko batanatekereje. Amatungo menshi muzabona amatungo akurwa mu ntara, akurizwa ibimodoka binini cyane by'amakamyo. Ayo matungo muzakurikirane kuntu abagenda arya umukungugu wo mu muhanda, uburyo amajosi yazo baba bayahambiriye, baba bayanaganitse. Murebe kuntu zigenda zikubitwa mu nzira kugeza ubwo bazigejeje ku mabagiro. Murebe uburyo zigeze ku mabagiro zihumurirwa n'andi maraso y'izindi nyamaswa zahapfiriye, kugeza ubwo ayo matungo agiye akabagwa. Yamara kubarwa inyama zayo zikaribwa. Cyo nshaka kubabwira, itungo ryose ryishwe bariteye stress, itungo ryose ripfa barinanije cyane, ritanga imisemburo yitwa adrenaline. Iyi misemburo ituma inyama z'iryo tungo zihinduka uburozi, bityo abantu bose bari iryo tungo bakaba bameze nk'abariye itungo ryishwe n'indi nyamaswa. Kubera iki? Bibiliya kubuza abantu kurya itungo ryishwe n'indi nyamaswa nuko iyo itungo ryishwe n'indi nyamaswa bibanza kurwana, bikabanza bigahangana. Bityo kubera yuko biba byahanganye, inyamaswa igira umujinya, iryo tungo rigira umujinya, rigatanga imisemburo bitwa adrenaline. Bityo bigatuma nubwo riba ryishwe n'indi nyamaswa, abayiri iryo tungo ryapfuye babasha kurya inyama z'uburozi, bitewe nuko iryo tungo riba ryapfuye kubera guhangana, riba ryatanze iyo misemburo y'uburozi mu nyama zaryo. Bityo rero n'abantu barya inyama z'amatungo yakoreshejwe ingendo ndende, z'amatungo yishwe nabi, z'amatungo yahumuriwe n'andi matungo yapfuye, bityo iryo tungo muri ryo rirekuramo imisemburo ya adrenaline, bityo abari izo nyama bakaba bari inyama zanduye kandi z'uburozi. Niyo mpamvu muri iyi minsi abantu baritwaza ngo byezwa n'ijambo ry'Imana no gusenga, nk'uko twabibonye mu rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya 4. Ariko kuba byezwa n'ijambo ry'Imana nuko icyo kintu nyine Bibiliya icyemera. Bibiliya icyo kintu kwezwa n'ijambo ry'Imana si uko uzafata Bibiliya ukayikubitaho hejuru, ntabwo ari uko uzasenga cyane, ahubwo nuko uzareba Bibiliya ukavuga ngo mbese iki kintu ngiye kurya, iki kintu Bibiliya iracyemera cyangwa nticyemera. Nabahaye urugero rwa Petero na Korneliyo mu Byakozwe n'Intumwa igice cya 10. Ibyakozwe n'Intumwa igice cya 10 berekana Petero na Korneliyo. Igihe Petero igitebo cyazaga kirimo inyamaswa z'amoko atandukanye, hari inyamaswa zari inyamaswa zizira, maze marayika abwira Petero ati fata izi nyamaswa uzibage urye.
Petero igisubije yasubije marayika nuko Petero yamubwiye yuko ategeze arya inyamaswa zizira. Bigira bityo gatatu, ariko bwari ubuhanuzi bwerekeza ku banyamahanga, ntabwo marayika yaragamije kubwira Petero kurya inyama. Icyo nshaka kubabwira nuko Petero mu mutwe we yumvaga yuko muri we hari inyamaswa zizira n'izitazira. Abitwaza rero isomo rivuga ngo abantu basenze ngo byezwa n'ijambo ry'Imana no gusenga, nuko icyo kintu ugomba kureba ukavuga ngo mbese iki kintu ngiye kurya Bibiliya irayemera? Nguko kwezwa n'ijambo ry'Imana, maze umuntu akajya yasenga ibyo bintu akajya yabirya. Hari amagambo ngiye gukoresha, igitabo cyitwa Inama ku mirire ndetse n'ibyo kurya. Tugiye gusoma amagambo atandukanye avuga ngo nakoresheje ibihamya, wenda bishobora kuza kubagora kubibona, ariko ndajya mbarangira paragarafu ntekereza ko mbarangiye aho iyo nteruro ikomoka muri icyo gitabo cy'Inama ku mirire, nkabahereza nimero y'iyo nteruro. Byaba byiza cyane kuko hari igihe usanga amapaje anyuranye bitewe n'igitabo umuntu yakoresheje. Bityo kuri paragarafe ya 658 baranditse bavuga ngo guhora abantu barya inyama z'inyamaswa zapfuye bigira ingaruka yo gucogoza imbaraga z'intekerezo kimwe n'iz'umubiri. Ibi ngibi nibyo turi kwiga. Impamvu nk'uko nabibabwiye turi kwiga ibi byigisho ni ukugira ngo bidufashe kumenya uburyo intekerezo zacu zishobora kugira imbaraga zikomeye cyane mu guhangana n'ibyaha, ndetse no kumenya gutandukanya icyiza n'ikibi. Rero nimba guhora abantu barya inyama byangiza intekerezo zabo, ni igihamya kigaragaza yuko inyama zidakenewe kuribwa n'abantu bateguriza abandi kuza kwa kabiri kwa Yesu. Iyo aba bantu babonaga ko impamvu itera ingaruka, babona ko ubwoko bwinshi bw'indwara buterwa n'ingaruka yo kurya inyama. Iyi ni inyandiko y'umwuka w'ubuhanuzi igaragaza yuko ubwoko bwinshi cyane butera indwara buterwa no kurya inyama. Dushobora kuzabyiga bantu b'Imana. Iyo ugiye kureba amara y'umuntu cyangwa se amara y'itungo rikoresha ibimera, rikoresha ibyatsi, uzasanga yuko aba ari amara maremare cyane. Wareba amara y'itungo rirya inyama ugasanga ni amara magufi. Mu gihe umuntu arya ibikomoka ku bimera, bikaba byamara nibura amasaha 6, bikaba bitarenza amasaha 12 biri mu mara, byakabije. Inyama mu mara y'umuntu zimara amara iminsi 2. Izo nyama ziragenda zikamara iminsi 2. Bityo izo nyama ziba zamaze igihe kirekire mu mara y'umuntu, bitewe nuko amara y'umuntu atagenewe kugogora inyama. Izo nyama ziragenda zigacigagurikamo ibice bitoya, bityo ibyo bice bikazana imyanda myinshi cyane ishobora guteza umuntu kanseri, kandi akagira n'ibibyimba by'amoko atandukanye. Bityo ntabwo igogora ry'umuntu ubundi ryagenewe kurya inyama. Niyo mpamvu gukunda gukoresha inyama ku bantu benshi bizajya bibazanira uburwayi. Mu byigisho biri imbere turaza kubona uburyo Abisirayeli bari inyama igihe kingana n'ukwezi kose, ariko kwarangiye bamwe ziri kubaca mu mazuru, bitewe nuko ntabwo izo nyama igifu cyabashaga kuzikorera igogora. Nimba bararyaga inyama none ejo bakarya inyama, undi munsi bakarya inyama, wabyarangiye ari ibintu byaboze mu mara yabo no mu igogora ryabo, bityo zitangira kubaca mu mazuru no kuziruka, baziruka nabi bitewe nuko zarabangije cyane. Ntabwo igogora ry'umuntu rigenewe kurya inyama. Abarya inyama birengagiza inama zose Imana yatanze ku byerekeye n'iki kibazo. Nta gihamya bafite kibereka ko bari mu nzira ifite umutekano. Nta rwitwazo na ruto bafite rubemerera kurya inyama z'amatungo yishwe. Umuvumo w'Imana uri ku nyamaswa zaremwe. Kenshi iyo abantu bariye inyama zijya kuborera mu gifu, maze zigateza indwara. Muri izo ndwara harimo kanseri, ibibyimba, indwara zifata mu bihaha, akenshi biterwa no kurya inyama. Tumaze kubona indwara nka kanseri, tumaze kubona ibibyimba, indwara zo mu myanya y'ubuhumekero mu bihaha. Ibyo bintu byose biterwa nuko abantu barya inyama. Ku gihamya cya 660 baravuze ngo
iyaba buri wese yabashaga gusobanukirwa n'ibi bintu. Neretswe abatagiraga icyo bitaho, abadaha agaciro ibyo kubaka imico yabo, abahora bararikiye inyama, ntibahirahira ngo basamire inyama z'inyamaswa zapfuye kugira ngo bahaze ipfa ryabo. Indyo nk'iyo yangiza amaraso binyuze mu mitsi anyuramo, maze igatera umuntu kugira ibyifuzo bibi bya kinyamaswa. Abantu bakunda kurya inyama bagira ibyifuzo bibi bya kinyamaswa bitewe nuko inyama ziragenda zikaborera mu nda, niyo zivuye mu mara zijya mu maraso zikayatera guhumana. Zayatera guhumana, ayo maraso uko agenda atembera mu bwonko, ubwonko buragenda bukagwa igihu, umuntu akagira igihu ndetse akagira umutima ukomeye cyane wa kinyamaswa. Iyo habaga ubushobozi bwo gushishoza n'imbaraga z'intekerezo mu byo kumenya Imana n'ukuri no kwimenya kw'abantu ubwabo, akenshi ngeze ku kagingo ka 666, ni paragarafu ya 666. Akenshi aborozi bajyana amatungo yabo arwaye kuyagurisha mu masoko kugira ngo aribwe, kubwo gutinya ko yapfa baramutse bayatunze igihe kirekire. Kandi akenshi bumwe mu buryo bukoreshwa kugira ngo ayo matungo agaragara ko ameze neza nibwo buyatera uburwayi. Kuba nta mucyo n'umwuka mwiza abona, agahumeka umwuka wahumanijwe n'imyanda yo mu biraro, akenshi utewe n'ibyo kurya byaboze ahita ahumana agafatwa n'uburwayi. Ayo matungo akenshi amatungo ajyanwa mu masoko ya kure, maze akamererwa nabi bikabije mbere y'uko agera iyajya. Akurwa mu nzuri yarishirizagamo, akurizwa imodoka, agakoreshwa ingendo ndende ku zuba, mu mihanda y'ivumbi y'urujya n'uruza rw'imodoka, agahura n'ubushyuhe kandi akananirwa cyane. Akenshi akamara amasaha menshi adafite ibyo kurya n'amazi. Aya magorwa y'amatungo aba agiye kubagwa kugira ngo abantu bashimishwe n'izo ntumbi. Ndajya babwira ngo ibintu bitera abantu uburwayi by'umwihariko muri iyi minsi ya nyuma ni byinshi cyane. Niyo mpamvu inyandiko zivuga yuko abantu b'Imana bakomeza kurya inyama bazakurwa mu bwoko bw'Imana. Nta muntu n'umwe ukirya inyama nk'uko ijambo ry'Imana ribigaragaza. Uyu muntu ushobora kubarirwa mu bantu b'Imana muri iyi minsi turimo y'imperuka, bitewe n'uko twabonye yuko marayika w'Imana yahaye Yohana Umubatiza amabwiriza yuko akwiriye kwirinda mu mirire ndetse n'ibyanywa kugira ngo Mwuka w'Imana abashe kubana nawe. Nimba inyama umuntu azirya zikamutera kugira imico ya kinyamaswa, amaraso agahumana, akagira igihu cyo mu ntekerezo, akaba adashoboye gutandukanya ibyiza n'ibibi, ni gute uyu muntu ashobora gukorana na Mwuka Wera? Ntabwo bashobora gukorana na Mwuka w'Imana. Niyo mpamvu aba bantu bagikomeje gutsimbarara ku kurya inyama bazakurwa mu bwoko bw'Imana. Abantu benshi, ngeze ku kagingo ka 667, abantu benshi bicwa n'indwara zitewe kenshi no kurya inyama. Nyamara usanga abatuye isi bameze nk'abadashishoza ngo bamenye ibyo bintu. Kenshi amatungo abagwa yabanje gukoreshwa ingendo nini kugira ngo agezwe ku mabagiro. Amaraso yayo aba yashyushye, aba yuzuye ibinure, atakoreshejwe imyitozo ituma agubwa neza. Kandi iyo agomba gukoreshwa ingendo za kure aba yaguye agacuho kandi yashizemo imbaraga, maze akabagwa afite bene ubwo buzima. Amaraso yabo yo aba yanduye bikomeye, kandi abarya inyama zayo bakaba bariye uburozi. Abantu barya inyama zayo matungo yakoreshejwe ingendo ndende, ijambo ry'Imana ryerekana yuko baba bariye uburozi. Bamwe nyamara ntibahita ko bafata n'indwara, mu gihe abandi bahita ko bafatwa n'uburibwe bukabije, bakicwa n'umuriro mwinshi, indwara za kolera cyangwa izindi ndwara zitazwi. Amatungo menshi agurijwe ku masoko yo mu migi kandi azi ko arwaye, nyamara abaguzi bagakomeza kutabimenya. Mu migi minini by'umwihariko ibyo usanga bikiri ku rwego rwo hejuru, kandi abarya ibinyama usanga batazi ko barimo kurya amatungo arwaye. Amatungo amwe ajyanwa mu ibagiro aba ameze nk'aho arimo gutekereza ku bigiye kuyabaho. Ibyo bikayatera kugira ubukana n'uburakari bugaragara. Yicwa amezi atyo, maze inyama zayo zikajyanwa gucuruzwa mu masoko.
izi nyama ziba ari uburozi, kandi abazirya zibatera indwara nk'ibinya, imbwa, umuriro mwinshi, guta ubwenge n'urupfu rutunguranye. Nyamara usanga abantu batazi ko impamvu y'izo ndwara zose ari inyama. Reka mbabwire ngo urebye kuntu Satani abantu yabategeye kujya ifukunda, ubona yuko nanone abantu benshi kubera inda mbi bazatsindwa n'uru rugamba ruheruka. Nabibabwiye bitewe n'uko ayo matungo aba yagejejwe gutyo mbere y'uko abagwa, birangira atanze umusemburo bita adrenaline. Uyu musemburo ni mubi cyane iyo uriwe n'abantu. Ijambo ry'Imana ryerekana yuko ayo matungo ubundi abangana n'amatungo yanizwe. Amatungo amwe afatwa bunyamaswa igihe ajyanwe mu ibagiro, agirirwa nabi, maze yamara kubabazwa amasaha n'amasaha akabagwa. Ingurube zitegurirwa kubagwa, nyamara zaramaze gufata n'indwara y'icyorezo, maze inyama zazo zuzuyemo uburozi zigakwiza indwara zanduza, zigakurikirwa n'impfu zikomeye. Iby'ingurube twabyiganye mu cyigisho cya 3. Akagingo ka 670 karavuga ngo amatungo arwaye, ubwo ni muri cyo gitabo cy'inama ku mirire, akagingo ka 670 baravuze ngo amatungo arwaye, amatungo ararwaye, kandi iyo turi inyama zayo tuba twinjije mikorobi z'indwara mu ngingo z'imibiri yacu no mu maraso yacu. Iyo amatungo arwaye, abantu bakarya izo nyama, amaraso yayo abahumanye. Ubundi niba ushaka kugira ubuzima bwiza, wenda dushobora kuzabyigaho mu byigisho biri imbere, ugomba guhangana nuko amaraso yawe ahora ari mazima, ari pire, ari pure, ari amaraso atunganye. Icya kabiri, ugomba kugira intekerezo zitunganye. Icya gatatu, uba ugomba kuba ufite ubudahangarwa bufite imbaraga. Iyo ubuzima bwawe ari bwiza muri ibyo bice bitatu byose mbabwiye, umuntu ubundi yitwa yuko aba ari muzima. Iyo ufite amaraso mazima, ibintu ugaburira amaraso yawe akaba ari ibintu bizima. Kubera bitewe nuko amaraso tuzabyiga mu byigisho biri imbere, niyo akwirakwiza mu mubiri w'umuntu intungamubiri zose akeneye. Nababwiye ko ubuzima bw'umuntu bugaragara mu maraso, ndetse n'uburwayi bwe bukagaragara mu maraso. Niyo mpamvu umuntu wese aba agomba kurwana intambara yuko amaraso ye ahorana isuku. Bityo tuziga ibyo gukora imyitozo ngororamubiri, tuziga ibyo gukoresha amazi umuntu ayanywa, tuziga ibyo kurya, ibijyanye n'iby'imirire umuntu ashobora gukoresha akagira amaraso mazima. Ariko muri uyu mwanya duhagaze turi kwiga ibyigisho bigaragaza yuko dukwiriye gusubira kuri katanga ka mbere k'umwimerere. Mu kurya inyama, ngeze ku kagingo ka 671 baravuze ngo mu kurya inyama, nyamara si ibyo kurya byiza, ubwinshi bwazo buzazanira ibibazo. Iyaba buri wese yabashaka kugaruka ku mirire ikwiriye, igatuma mugabanya ibiro byanyu. Reka nihute cyane. Gukoresha inyama biteza ingaruka yo kugira amaraso mabi no mu mikaya. Imikora y'umubiri wanyu ihura n'uburyaryate, ikamera nk'iri hafi guhura n'uburwayi. Muba muri mu kaga ko guhura n'indwara zizahaza ndetse n'urupfu rutunguranye, kuko imibiri yanyu iba idafite imbaraga zihagije zo kurwanya no kwirinda indwara. Muzageza igihe imbaraga z'ubuzima mwishimira uyu munsi bizagaragaza intege nke. Rero twavuze ku kijyanye n'ikinyama, reka tugiye no ku kindi cyitwa amafi ndetse n'amata n'amagi. Amata, amagi n'ibindi bintu byose bikomoka ku matungo niyo ngingo tugiye kugeraho. Mu byigisho byabanje twabonye ibijyanye n'iby'inyama, nibyo turangije kuvugaho inyama. Muri uyu mwanya tugiye kuvuga ku cy'amata ndetse n'amagi. Ariko none muzirikana insanganyamatsiko yuko ivuga ngo dukwiriye gusubira kuri katanga ka mbere k'imirire. Impamvu ni iyihe? Nabyo tugiye kubireba tubibone. Abantu benshi cyane muri iyi minsi baracyakomeje gutsimbarara mu gukoresha amata, baracyakomeje gutsimbarara mu gukoresha amafi, uretse ko mu byigisho biri imbere mu cyigisho cyitwa ngo inyama tuzabona yuko n'amafi nayo abarirwa mu nyama. Buriya nuko ijambo ry'Imana rinabivuga, amafi nayo abarirwa mu nyama. Niyo mpamvu iyo tuvuga inyama tuba tuvuga inyama z'inyamaswa zose,
n'amafi ndetse arimo, yewe n'indagara nazo zirimo, nazo ni amafi n'inyama. Rero muri uyu mwanya tugiye kureba ikijyanye n'amata, amagi n'ibindi bintu byose bikomoka ku matungo. Turebe koko nimba ibihe duhagazemo ibyo bintu ari byiza gukomeza kubikoresha, cyangwa twarasohoye mu gihe cy'uko ibyo bintu bikwiriye guhagarikwa, byamara guhagarikwa mu mirire yacu maze tukabisimbuza ibindi bibasha gutanga intungamubiri ariko bikomoka ku bimera nk'izo amata ndetse n'amagi bishobora gutanga. Ku kagingo ka 606 kuri icyo gitabo cy'inama ku mirire, akagingo ka 606 muri icyo gitabo cy'inama ku mirire karavuga ngo umucyo nahawe unyereka ko bitazatwara igihe kirekire ngo tubone ko tugomba kureka ibyo kurya byose bikomoka ku matungo. Uyu mwanditsi Ellen White igihe yari ariho mu gihe cye yashishikarije abantu yuko bakwiriye kureka gukoresha inyama, ariko ababwira yuko bashobora gukoresha amagi ndetse n'amata n'ibindi bikomoka ku matungo bitari inyama, ariko yuko bitazatwara igihe kirekire ibyo nabyo bigahagarara. Turaza kubona ikimenyetso yatanze cyuko ibyo bintu nabyo bikwiriye guhagarikwa ahubwo bigasimbuzwa ibindi, bitewe nuko indwara zikomoka mu matungo zizarushaho kwiyongera, ariko binashingiye uko icyaha kizarushaho kugenda kigira imbaraga mu bantu. Ibyo mu kanya turaza kubireba. Gusa icyo nshaka kubabwira nuko inyandiko ivuga yuko umucyo yahawe ntabwo bizatwara igihe kirekire ngo tubone ko tugomba kureka ibyo kurya byose bikomoka ku matungo, ndetse n'amata tugomba kuzayareka. Indwara ziriyongera ku muvuduko ukomeye, umuvumo w'Imana uri kuri iyi si kuko umuntu yayivumye. Ijambo ry'Imana ryerekana yuko uko indwara zizarushaho kugenda zifata amatungo, abantu bagomba no kuzareka amata, bagomba no kuzareka amagi. Akagingo ka 631 karavuga ngo nubwo twatanze imiburo ivuga iby'akaga k'indwara ziterwa no gukoresha amavuta n'akaga abana bato bagira bitewe no gukoresha amagi ku buryo burenze urugero, nanone ariko ntidukwiriye kubona ko byaba ari ibyo kwica amahame igihe dukoresheje amagi y'inkoko nzima zorowe neza kandi zikagaburirwa neza. Ijambo ry'Imana rigaragaza yuko ntabwo ari ukwica amahame mu gihe abantu bakoresheje amagi y'inkoko zorowe neza kandi zikagaburirwa neza. Aya magambo ashatse kuvuga abantu benshi bahita ko bumva bavuga ati okay, bityo rero gukoresha amata n'amagi byashoboka, ariko hano ari kondisiyo: inkoko zorowe neza kandi zigaburirwa neza. Inkoko zorowe neza ni ukuvuga ngo ni inkoko zitaba ahantu zicucitse, ni inkoko zibasha kuzajya zitembera zigakora muvoma. Kuba inkoko zagaburiwe neza ni inkoko zitahawe ibikomoka ku yandi matungo. Izo nkoko zikarya impeke gusa ndetse n'ibyatsi, mu gihe inkoko yariye indagara, inkoko ikarya ibindi bikomoka ku nyama, inkoko ikarya ibindi bintu bikomoka ku matungo atari impeke cyangwa ibimera, iyo nkoko yitwa yuko ihumanye. Bityo ari amagi yayo ndetse n'inyama zayo ntabwo zemerewe gukoreshwa mu mucyo wa Bibiliya. Ariko muri iyi minsi muzabona yuko inkoko rwose zirororerwa mu mapotri, zigahuzwa ari nyinshi, zigafatwa n'uburwayi, nyinshi zikavurwa nk'abantu. Ibindi murabizi yuko bazihereza imiti kugira ngo zikure vuba. Murabizi yuko ibijyanye n'iby'inkoko byo bifite ibibazo bikomeye cyane. Ubworozi bw'inkoko bafite ubundi buryo budasanzwe butuma inkoko zitanga umusaruro mwinshi cyane w'amagi. Tuzarushaho kugenda tubyiga. Muri iyi minsi ubona yuko amagi y'izo nkoko adakwiriye kuribwa bitewe n'uburyo zorowemo, binatewe n'ibyo zigaburirwa. Izo nkoko ntabwo zemerewe gukoreshwa ari inyama zazo ndetse n'amagi zitera. Amagi iyo ari mazima bafite ibyangombwa bikenerwa mu guhagarika uburozi runaka. Igihe kizaza ubwo tuzaba tugomba kureka bimwe mu byo kurya dukoresha iki gihe nk'amata,
amavuta n'amagi. Ariko si ngombwa ko twikurira akaga imburagihe ngo twigomwe birenze urugero. nimutegereze kugeza ubwo igihe kizabidutegeka, kandi umwami aradutegurira inzira z'ukuntu tugomba kubyitwaramo. Aha ni mu gihe cyane na White yabwiraga abantu, ababwira ati mwebwe mwe guhita ko mwihuta kuva ku magi, kuva ku mata, kuva ku nyama, mumbabarire, kuva ku mata ndetse n'amagi. Ahangaha ibi Elina White hashize imyaka 100 abivuze. Namwe murebe isi turimo itandukanye n'isi yari arimo muri icyo gihe. Amatungo yarageragezaga kuba gifite umwimerere, ariko muri iyi minsi yacu muzi uburyo amatungo aborozi bayororamo ndetse n'ibyo bayagaburira. Handi magambo shaka kubasome nanone, baravuze ku kagingo ka 628, baravuga ngo ntimugakabye ngo mube abaka ku byerekeranye n'ubugorozi mu by'ubuzima. Bamwe mu bizera bacu ntibaha agaciro ubugorozi mu byo kwitungira amagara mazima. Nyamara nubwo bamwe bakiri inyuma cyane, wowe ukwiriye kwirinda gutanga urugero rwo gukabya cyangwa ubwaka. Ibi bintu mu gihe cya White bwari ubwaka kubwiriza abantu, ubabuza gukoresha amata, ubabuza gukoresha amagi, bitewe nuko mu by'ukuri kwangirika kw'amatungo ntabwo byari ku rugero biriho muri iyi minsi yacu ya none. Ukwiriye nawe kwihatira ubwoko bw'ibyo kurya bituma ugira amaraso meza. Kwemera gutsimbarara ku mahame y'ukuri bizagabanisha mu kwimenyereza gukoresha imirire itazatuma ivugura mu mirire ritera imbere. Aha niho mufite akaga. Igihe mubona ko umubiri ugenda ucika intege, ni ngombwa ko mugerageza guhindura imirire kandi mugahita ko mubikora vuba. Mwongere gukoresha mu mirire yanyu ibintu bimwe mwari mwararetse gukoresha. Ni inshingano yanyu gukora ibyo. Mukoresha amagi yatewe n'inkoko zifite ubuzima bwiza, muyarye atetse cyangwa ari mabisi. Aha kaza ikibazo cyo kuvuga ngo inkoko zifite ubuzima bwiza. Nagerageje kubivugaho. Nimba izi nkoko zibasha kurya impeke gusa, izi nkoko zitarya ibindi bisimba, izi nkoko zitarya indagara, izi nkoko zitagaburirwa indi myanda y'amatungo yangiritse, izo nkoko zikaba zitembera, izo nkoko zikaba zirya impeke nabivuze ndetse n'ibindi byatsi, izo nkoko amagi yazo yaribwa. Ariko namwe murebe igihe tugezemo, uburyo inkoko zororwamo n'uburyo bazifata. Iyi minsi mu kanya turaza gusoma ibihamya bigaragaza yuko isi twagezemo ibikomoka ku matungo byose bikwiriye guhagarara. Akagingo ka 625 baravuze ababa mu bihugu bishya cyangwa mu ntara zikennye ahadakunda kuboneka imbuto n'ibinyamavuta ntibagomba kugirwa inama yo kureka gukoresha amata n'amagi mu mirire yabo. Ni iby'ukuri ko abantu babyibushye cyane kandi buzuyemo n'ibyifuzo bya kinyamaswa bakeneye kureka gukoresha ibyo kurya bikabura umubiri, by'umwihariko mu miryango irimo abana bamenyereye kubona ibyo bifuza byose. Iyo miryango ikwiriye kwirinda gukoresha amagi. Ariko ku bantu bafite amaraso make, cyane cyane igihe badashoboye kureka indyo ifite ibyangombwa bakeneye, abo ntibakwiriye kureka burundu gukoresha amata n'amagi. Icy'ingenzi ariko kandi kigomba kwitabwaho ni ugukoresha amata y'inka zifite ubuzima bwiza, n'amagi y'inkoko zitarwaye, zagaburiwe neza kandi zikitabwaho. Kandi amagi agomba gutekwa ku buryo abasha korohera igogorwa ku buryo bushoboka. Nabibabwiye, inka uburyo zisigaye zivurwamo n'abantu bakazitera imiti y'amantibiyotike, cyane cyane yuko tutanagifite n'inka z'umwimerere. Nababwiye ko inka nyinshi cyane ziriho zimwe n'ibyimanyi, ibyo bakorera cross matching mu kinyarwanda cyabyo sinzi uburyo umuntu yabivugamo, abagerageza kubyumva mu ndimi z'amahanga niko nabivuga. Ibindi bagakora ibyo bita selective breeding, ibindi bagatera intanga byitwa insemination. Uzasanga yuko aya matungo akeshi niyo agezweho. Amatungo ya kera yabashaga gutanga amata meza, ntabwo ayo matungo agikunze kuba akiriho bitewe n'ubworozi bw'amatungo.
bityo uzasanga yuko kugira ngo uzabone amata y'inka nzima, uzasanga urebye uburyo inka ubwazo zivurwa iyo zarwaye, uburyo zigaburirwa muri iyi minsi, ibyo kurya byuzuye umwanda, uzasanga yuko amata y'izo nka aba arwaye, aba yanduye, ndetse n'inyama zazo z'ayo matungo zikaba zanduye. Ibi rero tuzabyiga cyane turi kwigana ibindi byigisho, tuzarushaho kugenda tubisobanukirwa ibijyanye n'iby'amata ndetse n'ibindi bikomoka ku matungo. Ivugurura rikomoka ku mirire rigomba kugenda rishurirwa abantu. Uko indwara z'amatungo zigenda ziyongera, gukoresha amata n'amagi bizagenda birushaho guteza abantu akaga. Ibyo nabivuze. Uko indwara z'amatungo zirushaho kugenda ziyongera, gukunda gukoresha amagi ndetse n'amata bizarushaho kugenda biteza abantu akaga. Hakenewe imbaraga mu gushaka ibyo kubisimbura bifitiye umubiri akamaro kandi bidahenze. Hirya no hino abantu bakwiriye kwigishwa uburyo bwo guteka badakoresheje amata n'amagi uko bishoboka kose kugeza ubu, kandi ibyo kurya byabo bikaba biryoshye. Reka ivugura mu mirire rikomeze kujya mbere. Abantu nibigishwe uburyo bategura ibyo kurya badakoresheje amata cyangwa amavuta y'inka. Mubabwire ko igihe kigiye kuza bidatinze bakabona ko gukoresha amagi, amata n'amavuta ya kereme cyangwa amavuta y'inka biteje akaga, bitewe n'uko indwara zifata amatungo zigenda ziyongera ku rugero rw'uko indwara z'abantu nazo ziyongera. Reka mbabwire, nimba abantu bari kurushaho kugenda barwara cyane, by'umwihariko muri iyi minsi y'ibyorezo, tunahanganye n'icyorezo cya korona, nk'igihamya kigaragaza ko uko abantu bagenda barwara cyane niko n'amatungo nayo azarushaho kugenda afatwa n'uburwayi, bityo gukoresha ibikomotse kuri aya matungo bizajya biteza abantu uburwayi bukomeye cyane kandi bw'ibikatu. Bitewe n'icyaha cy'umuntu wacumuye, igihe kiri hafi cyane ubwo amatungo n'inyamaswa zose zaremwe bizaniha bibabazwa n'indwara ziteje isi umuvumo. Imana izaha ubwoko bwayo ubushobozi n'ubuhanga bwo kumenya gutegura ibyo kurya bitunganye bidafite ibyo bintu. Abizera bacu bakwiriye kureka gutegura ibyo kurya bitamerera neza umubiri. Ese mushobora kwibaza ngo igihe cyarageze? Ndashaka kubabwira yuko igihe cyageze cyuko abantu bagomba kureka ibikomoka byose ku matungo, ahubwo tugasubira kuri katanga ka mbere ko gukoresha ibyo kurya Imana yahaye Adamu na Eva, nk'uko tubisanga mu gitabo cy'Itangiriro igice cya mbere uhereye ku murongo wa 26 ugakomeza ukageza ku murongo wa 30. Igitabo cy'Abalewi igice cya 18 herekana ibyaha byose bishingiye ku masano, ubwoko bw'ubusambanyi bwose bushingiye ku masano Imana yagiye ibubuza abantu. Ariko ndifuza gusoma mbereye ku murongo wa 22. Hari ibyaha byavuzwe kandi ijambo ry'Imana ryerekana yuko ibi byaha iyo byabonetse mu bantu, ubutaka abantu babikoreyeho buba buhumanye, inyamaswa zo mu kirere ziba zihumanye, n'amafi yo mu nyanja akaba ahumanye bitewe n'ibyaha abantu baba bakoze. Urugero, icyaha cy'ubutinganyi, icyaha ubutinganyi bwakoreyeho cyangwa se igihugu ubutinganyi bwabereyeho, kandi icyo cyaha abantu bagakomeza kugihereza imbaraga. Ibihugu byose mu minsi yashize mwabonye uburyo mu mwaka wa 2014 leta 52 zose muri Leta Zunze za Amerika zemeye amabwiriza ajyanye n'iby'ubutinganyi. Ibihugu bitandukanye byo ku isi ubona yuko itegeko cyangwa se amabwiriza atajyanye n'ibyo gutingana, mu by'ukuri ubona yuko kubabuza n'uburenganzira bwa muntu, ubona yuko ubutinganyi bukorwa ahantu hose. Nyamara ijambo ry'Imana rivuga yuko iyo abantu bakoze ubutinganyi, igihugu babukoreyeho, ubutaka babukoreyeho, ubwo butaka buba buhumanye. Kandi ijambo ry'Imana rivuga yuko ubwo butaka buba bukwiriye gukoreshwa bukaruka abantu. Niyo mpamvu ibi byaha abantu bari gukora. Abantu muri iyi minsi bahanganye n'ibiza by'indwara nk'uko twabibonye. Ariko ibi biza kuba hari imitingito, kuba hari imyuzure, kuba hari inkongi z'imiriro, kuba hari ibintu bikomeye cyane biri kurimbura abantu. Si ikibazo cy'uko abantu bahinze amashyamba makeya,
si ikibazo cy'uko abantu batitaye ku bidukikije, kandi muzabibona uko abantu bazaje kugenda bashyiraho imbaraga mu kwita ku bidukikije, bitewe n'uko basuzuguye amategeko y'Imana, abantu bakanga amabwiriza y'Imana. Abantu bazakomeza kurushaho kurimbuka, imyuzure izakomeza kubaho, inkongi z'imiriro zizakomeza kubaho, izuba ryinshi rizakomeza kwiyongera, ubushyuhe bwinshi buzakomeza kwiyongera, bitewe n'uko abantu basuzuguye amategeko y'Imana. Rero ibi bintu, ibyaha by'abantu ntabwo bizagira ingaruka ku bidukikije gusa no ku butaka, ahubwo no ku matungo nayo ararwara, n'abariye ibikomoka kuri aya matungo bikarangira nabo barwaye. Ibyo rero baravuze ngo ntugatinga abagabo, ni ikizira. Ntukaryamane n'itungo ryose cyangwa n'inyamaswa yose ngo ukiyandurishe, kandi he kugira umugore cyangwa umukobwa uhagarara imbere y'itungo. Muri iyi minsi abagore barashyingirwa n'amatungo, ugasanga umugore mu gihugu runaka yashingiwe n'imbwa. Abantu bararyamana n'amatungo, abagabo bakaryamana n'amatungo bakarongora ihene. Abantu benshi bari gukora ibyaha by'ibizira. Bityo rero Imana ibigomba kwemera yuko ubutaka babikoreyeho, Imana ikabyemera, ibiza bikaza bikarimbura abanyabyaha bose. Niyo mpamvu abantu b'Imana mwe, uko ibyaha bizaje kugenda byiyongera ku isi, niko Imana izemerera imbaraga z'ibyaremwe zikarimbura abo bantu. Ndabaha urugero kwa Nowa, ku mwuzure waje ukarimbura abantu. Mu gihe cyo kwa Nowa hari amashyamba menshi, ntabwo ari ikibazo cy'amashyamba yarahari. Kwa Nowa nta nganda zari zihari, nta kibazo cy'umwuka uhumanya ikirere cyari gihari. Kwa Nowa nta modoka zari zihari ngo zitange umwuka wo mu kirere, zihumanya ikirere. Kwa Nowa nta za kondisiyona, nta bindi bintu bidasanzwe byari biriho. Kwa Nowa ntibakoreshaga amacupa ya za plastique n'ibindi bintu. None jya mbabaza, umwuzure wavuye. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ntabwo umwuka wanjye azahora aruhanya n'abantu. Niyo mpamvu umwuka w'Imana ntazahora aruhanya n'abantu, kuko ari abantu b'umubiri. Abantu bananiye Imana bagasuzugura amategeko y'Imana, Imana izemera yuko bahura n'ibibazo bikomeye cyane by'ibiza, bikibiza Imana ibikoreshe kurimbura abanyabyaha bayinaniye. Niyo mpamvu abantu bavuga ngo ntukaryamane n'itungo ryose cyangwa inyamaswa yose ngo ukiyandurishe, kandi he kugira umugore cyangwa umukobwa uhagarara imbere y'itungo ngo aryamane naryo. Ibi ni ukuvanga ibidahuye. Ntimukagire icyo muri ibyo byose mwiyandurisha, kuko ibyo byose byanduje amahanga nzirukana akabahunga. Igihugu cyose kikaba cyanduye, nicyo gituma gihora gukiranirwa kwacyo kikaruka abagituyemo. Nuko mwebweho mujye mwitonda amategeko yanjye n'amateka yanjye muyitondere, ntimukagire icyo muri ibyo bizira mukora, naho yaba kavukire cyangwa umunyamahanga uwasuhukiyemo, kuko ibyo bizira byose bene icyo gihugu bakoze batuyemo mbere yanyu, icyo gihugu kikaba cyanduye. Ntimuzabikore. Ijambo ry'Imana ryerekana ko gukora ibyo bizira icyo gihugu cyose kiba cyanduye. Ntimuzabikore kugira ngo icyo gihugu kitazabaruka namwe nimukiyanduza. Ijambo ry'Imana ryerekana yuko igihugu, mu Cyongereza baravuze ngo ni natural consequences of rebellion, ingaruka karemano z'ubwigomeke. Hari ingaruka karemano z'ubwigomeke, kandi nyuma y'ibi biza biri gusukirwa abantu hari ibyago 7 biboneka mu Byasho 16 bigomba kuzasukwa ku bantu bose bica amategeko y'Imana kandi bagasuzugura amabwiriza Imana yashyizeho. Nkuko iki gihugu cyarutse ishyanga ryatuyemo mbere yayo, umuntu wese uzakora icyo muri ibyo bizira, ubugingo bw'abazabikora buzakurwa mu bwoko bwabo. Ijambo ry'Imana iyo dusomye muri Hoseya igice cya 4 uhereye ku murongo wa 1 berekana nabwo ibijyanye n'ibi ngibi tumaze gusoma. Baranditse baravuga ngo iyo abantu bakoze ibyaha, inyamaswa zo mu kirere, inyoni zose zo mu kirere zirahumana, inyamaswa zose zo ku butaka zigahumana, inyamaswa zo mu nyanja, amafi nayo agahumana. Bityo rero ibyaha by'abantu nibikabya, izo nyamaswa zose zizaba zihumanye, no gukoresha ibikomoka kuri izo nyamaswa uzaba uriye ibyo kurya bihumanye, kandi icyo bizakubyarira ni uburwayi bukomeye cyane. Niyo mpamvu muri iyi minsi yacu ya none ijambo ry'Imana ritubwira gusubira kuri Katanga ka mbere
k'imirire y'umwimerere Imana yahaye umuntu ku nshuro ya mbere umuntu akiremwa. Ijambo ry'Imana hose y'igice cya 4 umurongo wa mbere avuga ngo nimwumve ijambo ry'Uwiteka mw'Abisirayeli mwe. Uwiteka afitanye imanza na bene icyo gihugu kuko kitari mu kuri cyangwa kugira neza habe no kumenya Imana. Nta kindi gihari keretse kurahira bakica isezerano no kwica no kwiba no gusambana bagira urugomo kandi amaraso agasimbura andi maraso. Nicyo kizatera igihugu kurira kandi ugitiyuma wese akiheba. N'inyamaswa zo mu ishyamba nazo nuko n'ibisiga byo mu kirere ndetse n'amafi yo mu nyanja. Yaba ari amafi yo mu nyanja, yaba ari ibisiga byo mu kirere, yaba ari inyamaswa zo ku butaka, bitewe n'ibyaha by'abantu ibi bintu byose birahumana. Bityo abakoresheje izo nyamaswa, abakoresheje amagi, abakoresheje inyama, abakoresheje amata, abakoresheje ibindi bintu byose bikomoka kuri aya matungo baba bariye ibyo kurya bihumanye. Niyo mpamvu icyigisho kivuga ngo nidusubire kuri katanga y'ibyo kurya bya mbere Imana yahaye umuntu ibikomoka mu butaka niba twifuza kugira amagara mazima. Ndashaka kugira itangazo mbasomera, mwese mwarabibonye abakurikirana. Ku itariki 20 z'ukwezi kwa kabiri uyu mwaka turimo 2020 nibwo Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi batanze itangazo ku borozi b'amafi kubera icyorezo gikomeye cyane. Ubu ndashaka kubabwira mbahereza ibihamya namwe musanzwe muzi bigaragaza yuko indwara ziri gufata amatungo ku rwego rukomeye cyane. Ku itariki 22 ku itariki 20 z'ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2020 muri uyu mwaka turimo, iri tangazo abantu benshi cyane bagiye baribona, ariko ni irya Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi. Ni itangazo ryari rifite umutwe uvuga ngo itangazo ryo gukumira indwara y'icyorezo mu mafi. Iyi ndwara abasomye iri tangazo mushobora kuzarisa ashaka, baravuze ngo Minisiteri y'Ubworozi y'Ubuhinzi n'Ubworozi iramenyesha abantu bose by'umwihariko aborozi b'amafi n'abarobyi ko hari icyorezo cy'indwara y'amafi cyitwa Tilapia Lake Virus Disease cyagaragaye mu bihugu bitandukanye byo muri Afurika. Ntabwo ari mu Rwanda gusa, ahubwo ni mu bihugu bitandukanye byo muri Afurika. Iki cyorezo cy'indwara zifata amafi ya tilapia kikaba cyitwa Tilapia Lake Virus Disease. Mu rwego rwo kwirinda ko icyo cyorezo cyakwinjira mu Rwanda, Minisiteri iramenyesha ko ihagaritse iyinjizwa mu Rwanda ry'abana b'amafi y'ubwoko bwa tilapia. Aha barerekana yuko badakeneye yuko amafi yo mu bwoko bwa tilapia yinjizwa mu Rwanda kugira ngo aborozi bayo babashe kuba bayakoresha. Ukeneye kwinjiza abana b'ubundi bwoko bw'amafi azajya asaba uruhushya rwihariwe rutangwa na Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi. Uzajya afatwa yinjiza amafi mazima atabafitiye uruhushya rwihariye azahanwa hakurikijwe itegeko rigenga uburobyi n'ubworozi bwo mu mazi ndetse n'itegeko rigenga gukumira no kurwanya indwara z'amatungo mu Rwanda. Aborozi b'amafi bose barasabwa gushyiraho ingamba zo gukumira iyo ndwara, birinda gutera abana b'amafi batazi aho bakomotse, kwirinda guhererekanya ibikoresho by'ubworozi by'uburobyi n'ubworozi, gukomeza kwita ku isuku y'aho barobera no kwita ku bimenyetso bikurikira: gupfa gukabije kw'amafi menshi mu kiyaga cyangwa mu bworozi, ibyuzi na za kareremba, kwita ku bimenyetso bikurikira bigaragara ku mafi yipfushije, kugaragaza ibizinga by'amaraso ku mubiri w'amafi, guturumbuka kw'amaso, kuvaho uruhu. Ibi bakomeje gutanga byinshi, ariko icyo nshaka kubagaragariza ni uko ubwayo Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi ubwayo yihamirije yuko amafi ari icyorezo kiyarimo. Dukomeje rero, ku itariki 31 z'ukwezi kwa mbere uyu mwaka turimo w'2020 ikinyamakuru cya BBC, iryo tangazo ryanditswe n'umuprofeseri bitwa Tim Benton, bibazaga impamvu indwara nyinshi ziri kugenda ziva mu matungo. Byari bifite insanganyamatsiko ivuga ngo coronavirus, why are we catching more diseases from animals? Kubera iki turi kwakira inyamaswa nyinshi cyangwa se uburwayi bwinshi bukomotse mu nyamaswa? Hano batanze urugero, baravuze ngo icyorezo cya sida
mu 1980 cyavuye mu nguge. Umwaka wa 2007 kugeza umwaka wa 2004 haje gutera icyorezo ibicurane by'icyorezo bitaga ngo ni avian flu pandemic, cyavuye mu nyoni cyangwa se ibicurane by'inyoni. Ingurube nazo zaje gutanga ibicurane by'ingurube mu mwaka wa 2009. Mu minsi ishize hagiye havuka bagiye bavumbura ibindi byorezo byafataga mu myanya y'ubuhumekero bikomotse ku ducurama. Kugeza na n'uyu munsi isi yose ihanganye n'icyorezo cya coronavirus, ariko amakuru avuga yuko cyakomotse mu matungo ariyo bita uducurama. Rero mw'abantu b'Imana bwe, bigaragaza uburyo amatungo muri iyi minsi ari gufatwa n'indwara, bityo akaba ari ibimenyetso bigaragaza yuko abantu bakwiriye kureka ibikomoka ku matungo, uretse nuko ari kwibasirwa n'uburwayi, ahubwo n'uburyo twabonye agaburirwamo ntabwo ari uburyo bwemewe na Bibiliya. Bityo mw'abantu b'Imana mwe, ndashaka kubabwira yuko igihe cyo gusubira kuri Katanga ka mbere cyamaze kugera. Nawe babwiye ngo turi mu isaha amatungo avurwa nk'aba, bityo inyama zikandura, amatungo araterwa imiti antibiyotike, amaraso, amata akaba yuzuye uburozi bw'ibyo binini cyangwa se iyo miti ya antibiyotike, amatungo arakorerwa icyo bita artificial insemination. Ibyo byose nagiye mbivuga byose bigaragaza yuko amatungo arwaye. Rero mw'abantu b'Imana mwe, nuko ijambo ry'Imana rigaragaza yuko amatungo ararwaye muri ibi bihe. Biragaragara ko amatungo agenda arushaho kwandura bikabije indwara, n'isi ubwayo ikarushaho guhumana. Ndi gusoma mu gitabo cy'inama ku mirire pa akagingo ka 613, baravuze ngo biragaragara ko amatungo agenda arushaho kurwara bikabije indwara, n'isi ubwayo ikarushaho guhumana. Kandi tuzi ko igihe kigiye kugera ubwo bizaba bitakiri byiza kunywa amata no kurya amagi, ariko icyo gihe ntikiragera. Tuzi yuko nikigera Imana izatugenera ibidutunga. Iki gihe cyarageze. Uyu yabyanditse ubu hashize imyaka isaga 100 yarabyanditse. Aravuga rero Imana izatugenera ibidutunga. Ikibazo kireba abantu bose cyo kwibaza ati, mbese Imana izategurira abantu ibyo kurya mu butayu? Ndibwira ko kigomba igisubizo kibasha gutangwa ari kingo yego, Imana izagenera ubwoko bwayo ibyo kurya. Nuko ijambo ry'Imana rigaragaza yuko Imana izatugenera ibyo kurya bidakomotse kuri ayo matungo. Mu bice byose byo ku isi hazabaho ibizateganyirizwa gusimbuza amata n'amagi, kandi Uwiteka azatumenyesha igihe tugomba kureka ibyo bintu. Ni muri iyi minsi ubu ngubu, niyo mpamvu iki cyigisho cyateguwe nukugira ngo kikubwire yuko icyo gihe cyamaze kugera. Yifuza ko abantu bose bamenye ko bafite data wo mu ijuru bigisha akabamenyesha byose. Uhoraho azaha ubwoko bwe buri hirya no hino ku isi impano y'ubuhanga n'ubumenyi bwo guteka ibyo kurya, bakigishwa uburyo bwo gukoresha umusaruro w'ibiva mu butaka byo gutunga ubuzima bwabo. Akagingo ka 649 baravuze ngo imirire yacu igomba kuba igizwe n'imboga, imbuto, ibinyampeke. Nta munopfu w'inyama ugomba kwinjira mu gifu cyacu. Kurya inyama ni ibintu bitari muri kamera y'imiterere yacu. Tugomba gusubira ku mugambi wa mbere Imana yaturemeye Katanga ka mbere mwirema ry'umuntu. Ibinyampeke, ibyo bita grains cyangwa se seeds, amatunda, ibinyamavuta. Ahangaha ushobora kuvugamo nuts, nubwo n'ibinyampeke bitanga amavuta, ariko ubwo baravuga ibinyampeke bita grains, seeds cyangwa se cereals, biterwa n'uburyo wabivuga. Ababasha kuba bakumva izo ndimi z'icyongereza, gusa mu Kinyarwanda bavuga ngo ibinyampeke, amatunda, ibinyamavuta n'imboga nibyo byo kurya twatoranirijwe n'umuremyi wacu. Ibi byo kurya iyo biteguwe mu buryo bworoheje kandi busanzwe uko bishoboka kose, ni iby'agahebuzo mu kutwubakira imibiri no kutuzanira amagara mazima. Tubikuramo imbaraga, ubushobozi bwo kwihangana, imbaraga z'ubwenge bitaboneka mu byo kurya biteguwe mu buryo bukomeye kandi bikabura umubiri.
turamutse tugize gahunda yo kwiteganyiriza nziza, buri gihugu cyacunga neza ibyo kurya bifitiye imibiri yabo akamaro. Ibyo kurya byateguwe mu buryo bunyuranye nk'umuceri, ingano, ibigori, porici, bibasha koherezwa hirya no hino mu bindi bihugu, kimwe n'ibishyimbo, amashaza n'udushyimbo dutoya cyangwa se lentille. Ibyo ngibyo iyo bivanze n'imbuto z'iwacu cyangwa izo tuvana hanze, hamwe n'imboga z'ubwoko bunyuranye zera ahantu hose, biduha amahirwe yo guhitamo imirire yuzuye twakoresha tutiriwe dukoresha inyama. Twabonye gusa muri iyi mirire abantu bakirinda nanone kuvanga imboga n'imbuto, kuko imboga n'imbuto ntabwo bivangwa. Twabonye yuko mu byigisho byabanje bikora icyo bita fermentation, umuntu akagira ibyuka byinshi cyane mu mara, ndetse hari ibinyabutabire biva mu mara bikajya guhumanya amaraso. Rero ntabwo ari byiza yuko umuntu arya imboga n'imbuto icyarimwe. Nimba wari ibyo kurya amafunguro yawe agizwe n'impeke, imbuto n'ibinyamisogwe, ibyo ubasha kubikoresha. Imboga ukaza kubizikoresha ku ifunguro rya kabiri, cyangwa imboga ukazikoresha ku ifunguro rya mbere, bityo imbuto ukaza kuzikoresha ku ifunguro rya kabiri. Ariko si byiza kuvanga imbuto n'imboga. Gusa wenda nk'abari avoka ushobora kuyikoreshanya n'imboga bikajyana, ariko ubundi bwoko bwose bw'amatunda ntabwo ari bwiza kubukoreshanya n'imboga. Rero nerekeza ku musozo, nuko nabahereza ubuhamya ugiye ku rubuga rwitwa www.bluezones.com. niho bagaragaje kuri urubuga berekana abantu bo mu gace kitwa Romarinda mu ntara ya California mu gihugu cya Leta Zunze za Amerika. Ni kamwe mu bice bigera kuri 4 byitwa Blue Zone, cyangwa se ni ibice bikunda kurangwa n'abantu barama cyane igihe kirekire. Rero ako gace kitwa Romarinda, kubera yuko ubuzima bwabo burangwa no gukoresha ibikomoka ku bimera gusa, cyangwa se ibyo bita aba vegetarian, bakoresha ibikomoka ku bimera gusa. Hano ibinyamakuru bikunda, ushobora kuzabyandika ukabireba muri Google, bigaragaza yuko ako gace izi ndwara za diabete, imivuduko y'amaraso, amakanseri, indwara z'imitima, izi ndwara zitandura n'izandura, ibi birwara byose abantu bari kurwara muri iyi minsi, muri ako gace ntabwo zikunze kubonekayo. Kandi ikindi, baturusha amahirwe y'imyaka 10 yose mu kurama. Bishatse kuvuga ngo nimba ubasha kuba wapfa ufite imyaka 70, uramutse utuye muri Romarinda wapfa ufite imyaka 80. Bityo ni agace kafite abantu barama cyane kandi bakamara igihe kirekire ku isi bafite imbaraga n'ubuzima bwabo ari bwiza, bitewe n'iyi mibereho y'imirire itarimo inyama n'ibikomoka ku matungo. Kandi muri aka gace ka Romarinda ni abantu bamenyereye gukora imyitozo ngororamubiri ihoraho, physical exercise ihoraho. Kandi nanone ni abantu batanywa itabi, ni abantu badakoresha alukoro, usanga yuko bagira ubuzima bwabo aba ari bwiza cyane. Bityo rero aka gace ka Romarinda ni igihamya kigaragaza ko Imana ibasha gusoza amasezerano yasezeranye, nk'isezerano riboneka mu gitabo cyo Kuva igice cya 15 ku murongo wa 25 kugeza ku murongo wa 26, aho Imana yavuze ngo nimugira umwete wo kumvira amategeko n'amateka mbategeka uyu munsi, nta ndwara nzabateza nk'izo nateje Abanyegiputa, kuko ari ngewe Uwiteka ubakiza indwara. Kandi nanone twasoma amagambo aboneka mu Gutegeka kwa 2 igice cya 2 murongo wa 15, herekana yuko abantu b'Imana nibitondera amategeko y'ubuzima bakumvira ibyo Imana yavuze, Imana izakura indwara muri bo. Kandi Zaburi 105 umurongo wa 37 herekana yuko mu Bisirayeli, ubwoko bw'Abisirayeli, nta munyantege nkeya wababagamo, bitewe nuko Imana yari yarabarinze indwara, bitewe nuko bitonderaga amategeko y'ubuzima. No muri iminsi yacu rero duhanganye n'indwara z'ibyorezo, indwara zikaba zaribasiye abantu, turasabwa gusubira kuri Katanga ka mbere niba twifuza kugira amagara mazima arinzwe indwara, kandi by'umwihariko niba twifuza kugira intekerezo zima zishoboye gutandukanya icyiza n'ikibi, zishoboye gutandukanya gukiranirwa no gukiranuka, zishoboye kumenya icyaha zikakirebera kure,
zitarakinjiramo, kandi izi ntekerezo tukaba dukenewe muri iyi minsi ya nyuma guhabwa mwuka wera. Tugomba kumvira amategeko y'ubuzima. Rero icyo ngusabira nanjye nisabira nuko twasubira kuri Gatanga ka mbere. Uwiteka abahereza umugisha mu izina rya Yesu. Reka twubahe Imana dusenge. Turagushima cyane Mana yacu, Mana nziza. Tugushimiye kubw'iki cyigisho umaze kutwigisha kuri uyu mugoroba. Izina ryawe nirihimbazwe. Turagusabye cyane kugira ngo dushoboze kumvira muri iyi minsi ya nyuma. Udushoboze kugendera mu ijambo ryawe, kandi uduhereze ubwenge buzima bwo kumenya kwitondera amategeko agenga ubuzima. Kandi ubwo twize yuko dukwiriye gusubira kuri Gatanga ka mbere, utwigisha uburyo bwo gutegura ibyo kurya bifitiye umubiri akamaro. Ibyo ngibyo nibyo dusabiye ubuntu mu izina rya Yesu. Amen.